Ngewe nitwa Claude Hakizimana, ayo mazina nayo niyise. Amazina Hakizimana Claude nayange niyise. Imyaka mfite mwirangamuntu yanjye niyo nihimbye. Imyaka yanjye mfite niyanjye bwite, ntawe twayiburana, niyo nakubiseho. Ngewe mvuka Uganda. Mvuka Uganda mu gice cy'iburengerazuba ahitwa Kanungu district. Mama wanjye ni umunyamasisi, ni umunyarwanda ahunze 59 ajya ahungira Masisi. Hanyuma agezeyo biba ngombwa ko ajya gushaka Uganda. Yagiye Masisi ariko ntiyashakirayo, ajya gushakira Uganda. Ngira ngo birumvikana aho ngaho. Hanyuma ageze Uganda ashakana na data. Data babyarana abana 7. Ni ngewe wa 7. Maze kuvuka mfite amezi 2 gusa, mama na papa barashwana. Mama asubira iwabo Masisi, hanyuma data aguma Uganda. Mama yajyanye abana 3 bato, abandi basigara Uganda. Ageze Masisi ahita arwara, yarwaye amezi 7 arapfa, ansiga ndi uruhinja rw'amezi 9. Hanyuma Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 irangiye, abanyarwanda bari hirya no hino bagaruwe mu gihugu. Nanjye ngaruka muri abo, tujya gutuzwa ahantu bita Kibungo. Nari agahinja birumvikana, nari mutoya, ayo ni amateka. Ngeze Kibungo nyogokuru wanjye arapfa. Amaze gupfa biba ngombwa ko banyohereza kwa Muyomba wabaga Gisenyi. Muyomba ntabwo twagize umugisha wo kubana nawe, ubuzima bwaranze. Muyomba duta mu nzu, ngewe na mushiki wanjye na mukuru wanjye. Muyomba ajya kuba mu nkambi yitwa Kiziba, inkambi bikarongi. Dutangira ubwo ubuzima bwanga, uko twari 3 buri wese yaciye ukwe. Mushiki wanjye afite aho yagiye, mukuru wanjye sinzi aho yagiye. Ngewe nari gato birumvikana, nari akana gatoya. Ntangira ubuzima nsabiriza bwa bwana bwo mu muhanda. Kubazi Gisenyi kera hari isoko ryitwaga Nyakabungo. Ni isoko rinini ryahabaga, ryari rifite ingarani nini cyane, ikimoteri kimwe bamenamo imyanda. Ngewe nabaga ndaho hafi kuko nta mbaraga zindi nari mfite, nari ntunzwe no gutoragura imyanda yo mu iyo ngarani kugira ngo mbeho. Hanyuma Gisenyi bagiraga umuco wo kotsa ibirayi, bakabiharuza igitiritiri bakabigurisha. Nabaga ndi hafi yabo ababyeyi bacuruza ibirayi byokeje, nagira umugisha ikirayi kikamonjoka kikagwa hasi, ubwo nanjye ngatanguranwa nabo kugitoragura nkabaho. Natangiye kunywa urumogi ndi hagati y'imyaka 5 n'6. Nararaga mu Kanevu kahari Gisenyi, kuba hazi hari akabari kigeze kagerwaho Gisenyi cyitwa Titanic, hafi yari ADPR uyu munsi hari mu mujyi. Nararaga mu Kanevu kari imbere ya station ya Marine, n'uyu munsi iracyahari iyo station yitwa Marine. Ngewe nararaga mu Kanevu aho ngaho. Nta byiringiro by'ubuzima byari bihari, ariko turashimira Kristo urimo ibyiringiro. Haleluya! Kugira ngo umunyafrika aba yuzuye, akenera abantu 7 b'ingenzi hano iwacu muri Afrika, kubera ko imico y'abanyafrika irihariye. Kugira ngo umuntu wo muri Afrika nibura aba yuzuye, akenera abantu 7 b'ingenzi. Wa mbere ni mama. Mama we ni imico yose, baravuga ngo akabarane kaboneke ni nyina w'umuntu. Wa kabiri mu muco y'abanyafrika benshi ntabwo ari papa, ahubwo ni nyogosenge. Baravuga ngo utagira nyirasenge arisenga. Rimwe na rimwe umukobwa cyangwa imihango myinshi ikorwa ari uko masenge abonetse. Hanyuma wa gatatu ni papa. Baravuga ngo siko ukuri azwi na nyoko. Nusanga hano umupapa yapfuye nawe ushatse warira kuko ntabwo ubuzi uko bimeze. Uwo rero ni wa gatatu papa. Wa kane ni nyogokuru, muragira abanyirakuru 2. Umwe ni wa 4, undi ni wa 5. Wa gatandatu ni sogokuru, umuntu agira abasekuru 2, umwe ni wa 6, undi ni wa 7. Hanyuma abanyarwanda barabahanga baravuze ngo kwa nyokorome uhagezwa
na nyoko. Nta nubwo ari by'Abanyarwanda muri Bibiliya bibamo. Muzasoma umwana w'umuhungu witwa Yakobo yagiye kwa Labani kwa nyirarume akoresheje urugendo rungana n'ibirometero 1250 kuko yaravuye yitwa Berisheba ajya i Harani wabo hari harimo ibirometero 1250 ku mwana mutoya ahunze mukuru we abana na nyirarume imyaka 10 amuriganya inshuro yabanye na nyirarume imyaka 20 amuriganya inshuro 10 ariko Imana dukorera ntigiriganya nihabwe icyubahiro. Amen. Rero aba bose nta numwe nigeze mbona. Icyo nashaka kubabwira nta mama nzi, nta papa, nta nyogokuru, nta sogokuru, na shangazi, even n'amazina yo ntayo nzi. Ariko nabonye Imana ihagarara mu kimbo cyabo bose. Haleluya. Nabonye Imana ihagarara mu kimbo cyabo ikabeshaho umuntu akabaho. Imana yacu yahabwe icyubahiro. Aho batabaye yahabaye neza. Ndi muri Mayibobo ndabicamo kugira ngo nze kugaruka kuri iri jambo. Nanywaga itabi bita Spearmatch n'iryitwa Tumbako. Nanywaga n'inzoga yitwa Tyson. Icyo gihe hari hagezweho hoteli yitwa Meridier yabaga no ku Gisenyi, niyo yabaye Serena uyu munsi. Hanyuma hari hagezweho umuhanzi witwa Welason yagiraga indirimbo bita Ndombolo, akagira n'indi ivuga ngo 1 2 3 4 5 6 atake, nkataka bakampemba amagufa, ariko uyu munsi turirimbira Imana itanga ubugingo. Haleluya. Umunsi umwe rero nari muri Mayibobo bisanzwe, urumva ngewe akazi kanjye kose kagenda gatera imbere. Natangiye ntoragura mu ngarani, nza kubona bitazavamo, njya ahitwa ku Gisaha ku Gisenyi, hari ahantu hari Gisaha mu mujyi, ntangira kwiba. Icyo gihe twibaga, urumva nari gatoya, icyo gihe twari dufite tekinike ebyiri zo kwiba. Mw'iyo myaka hari hagezweho ikintu bita ikofi. Umugabo udafite ikofi yabaga atari umugabo. Hanyuma twashakaga urwembe, warangiza ukacunga umugabo aba ari nko kubyigana, ugaca hepfo gatoya hano, ikofi ikagwa hasi, yagwa hasi ukayitoragura. Ubwo ni uburyo bumwe. Ariko kandi ngiye ko nari mutoya narabitinyaga cyane, nari nzi kwiba ibirayi. Ngewe mu kintu nari nzi kwiba ibirayi, naragendaga gashaka igiti, murabona igiti cy'inkoni, hanyuma ngashaka urwuma rw'umutaka, nkarujomba muri cya giti, ngafata harama radio yagiraga amabuye bita tijere. Ayo mabuye kaga karito yazagamo, nkagafata nkakanyuza ku mutwe ya nkoni, kakagenda kagahisha rwa rwuma rw'umutaka. Ubwo kumbona ukabona afite igiti ariko hapfa hari agakarito. None rero nkajya mu mama bari gucuruza ibirayi, nkajombamo gutya, rwa rwuma rukazamura ikirayi, kaga karito kakagihisha. Hanyuma namara kugira nk'ibirayi 5, kubaza Gisenyi hari ahantu hitwa ku Cyanika, hari inzira iva mu mujyi izamuka ijya ahantu bita ku Cyanika, nakayira gaca mu ishyamba. Najyagayo ngashaka idebe, hari idebe ryazaga amavuta bita Usa, abakuru bararizi. Hanyuma iryo debe nkarifata ngashyiramo bya birayi byanjye, nkajya kwiba umunyu. Ubwo n'umunyu nawe ibaga, nkiba n'amavuta, nkiba n'ikibiriti, mbese ibintu byose ndibikoreshe ngo njye narabyibaga. Hanyuma ntabwo ubwo buzima bwari bushimishije, bwari bubabaje. Nabaye mu Badahogora. Badahogora cyari ikigo gifata abana ba Mayibobo kikabahuriza hamwe, hari ahantu habi. Reka nsimbuke rero, umunsi umwe nari ndi kwinywera itabi, mbona umugabo umeze nk'umukire. Ndamubwira ati boss, wampaye 100 nkigurira isabune. Kandi nubwo nangiye kugura isabune, ariko ntabwo wabwira umuntu aguha 100 ujye kugura itabi. Iyo nagiraga umugisha ukampa karimwe tuganire, naguteraga agahinda amasegonda nka 3 kugira ngo ungirire impuhwe, ibyo ngusabye ubikore. Hanyuma yarambwiye ngo jugunya iryo tabi uze tuganire. Nararijugunye koko, arambwira ngo
ngewe mu rugo ni Cyangugu, wakwemera tukajyana Cyangugu? Ngewe kungana amaze kuba mu ngo 16 n'urwange rurimo 16. hari naho nagiye mpamara ijoro rimwe bucya mbiba ndigendera. Rero yarambwiye ngo ndashaka ko tujyana Cyangugu, ngira ngo Cyangugu ni hafi, ndamwiba nkuko niba bandinze kugaruka mu mujyi. Ambwiye ati nta kibazo, niba ari Cyangugu twajyana. Arambwiye ati Cyangugu ni kure, wowe nzagaruka kureba ku cyumweru. Hari kuwa gatanu, rero muri weekend twabaga turi busy. Niba hari umuntu uri busy ni Mayibobo muri weekend. Ngewe noneho nabaga ndi busy cyane ko nagomba gutaha amakwe. Kandi ngewe natahaga amakwe mfite uburyo bune bwo kurya. Ntabwo nta muntu wantumiraga, ariko natahaga ubukwe. Nagendaga mvuga ngo nibangirira imbabazi barampa ibiryo ndye, nibanga kungirira imbabazi ndabyiba. Nimboro byo niba abatumiwe bose ntibaramara ibiryo barasigaza ndarya ibyo basigaje. Bose niba bimara hari birameneka hasi ndatoragura ibyo ntahe. Rero nabaga ndi busy muri weekend, ariko Imana ni igitangaza. Imana yacu ni igitangaza. Uwo munsi ntabwo nagiye mu bukwe, nagumye hahandi wa musaza garuka kundeba ku cyumweru, ankira mu modoka njyana hitwa Brasserie. Tugeze Brasserie numva bwiye umwana w'umukozi wakoraga mu cyombo, aramubwira ngo Mayibobo ni gucika nawe nkubure. Uwo mukozi wakoraga mu bwato atangira kunshunga. Twagiye mu bwato nka saa 9 z'ijoro, tuba turagiye ni Cyangugu. Tugeze Cyangugu, akazi ka mbere nakoze ni izamu. Yaranjyanye kujya nkora izamu, kujya ndarira boutique ye. Iryo zamu naraye iryo joro, ntabwo naraye mu rugo sinanahamenye. Yahise njyana kuri boutique aho cururiza, arambwira ngo akazi kawe no gukora izamu. Nijoro nka saa 3 yoreza abana babiri banzanira ibiryo. Banzaniye ibiryo, bazana n'ibisheke turarya nijoro. Baranyakira nk'abana nyine babonye umwana mugenzi wabo, ariko ibyo bisheke twariye bari babyibye. Bukeye mu gitondo bo baragenda, ariko bya bikanjirwa by'ibisheke bisigaraho. Wa mukire wanzanye Cyangugu ahaje aramaza ngo bino bikanjirwa by'ibisheke byavuye. Ndababwira ati ba bantu baje nijoro nibo bazanye ibisheke turabirya. Kumbe mba nareganye ntabizi ko ndeganye. Ahita batuma harabakubita, amaze kubakubita bajya kubwira abandi bana ngo hariya hakurya bazanye akantu kagapyisi bita gasuku, ngo kararegana niko kambere. Abo bana bose banyanga batarambona, ariko nta kintu Imana ikorera ubusa, izina ryayo nirihabwa icyubahiro. Bamaze kunyanga, ndibuka ko muri icyo gitondo bantumye kuvoma, bampa amajerekani yabo yose ngo ninjye kubavomera. Twavomaga ahantu kure, dukora urugendo nk'urw'isaha. Ndagenda ndavoma, ntegereza abo bana ndababura, nkuramo akajerekani kamwe ndikorera ka 15. Ngeze mu marembo y'urugo, ubwo ni ku munsi wa kabiri ngeze Cyangugu. Ngeze mu marembo y'urugo mbona abana bose bari nk'abana 9 basohotse mu gipangu. Barambwira ngo tura, ndatura. Barambwira ngo akajerekani twaye nakandi. Ndambwira ati se umuntu waje ninjoro mu by'ukuri namenya akajerekani ntwaye ari akandi? Ngo none se nta maso ugira? Reba ikimenyetso kiriho. Ndebye ikimenyetso nzanga hariho gukuba. Ndavuga ngo hari ikimenyetso cyo gukuba. Bahita bavuga ngo naka Mukeshimana da. Mukeshimana yari umwana wa boss. Bahita bambwira ngo kamuhereze wowe usubire ku mugezi. Nanjye rero numva ibyo bintu simbyumva neza. Nanjye ati ntago ndakamuha. Tugeze mu rugo, nagiye kuvoma, nabavomeye mwese, amajerekani yasize ateretse, nabategereje ndababura, ngo ni nkamuhe, nta kumuhaye. Barambwira ngo urakamuha, nanga kukamuha. Barankubita y'amazi yose ndayamena. Ariko dusubirana. Iyo scenario rero wa mugabo wantoraguye yarayimenye, amenya ko abana bose banyanze, we arankunda. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Amaze kunkunda, zangurube hahandi nararaga narahavuye ankira kuragira ingurube. Ragiye ingurube z'amafaranga 400, imwe ya 200, indi 200. Bwari ubuntu bimeze nk'ubusunguru, arabuma, ariko ankira mu ngurube kugira ngo nkize cya gikundu cy'abana. Ndagira ingurube kuva mu kwa 2 kugera mu kwa 9. Zangurube barazigurisha, agura ikibwana cy'imbwano bita mu kirambi Nyamasheke kubahazi.
ikibwana cy'imbwa arakima, ngewe noro y'imbwa. Nabaye mu buzima bubabaje. Iyo mbwa nabanye nayo yajyaga ajya gushaka ibyo kurya mu masoko agera muri 5. Hari isoko ryitwa Mugonero, hari isoko ryitwa Mwityazo, hari isoko rya Kirambo, hari isoko ryo mu Gatare n'isoko ry'Ikarengera. Ayo masoko yose yajyaga ajya gutoragura iminono, kandi aba ku minsi itandukanye, iminono y'ihene n'ibihaha. Byabaga binuka ku rugero ntakubwira, ariko Mayibobo niwe wari ushinzwe kubiteka, yamara kubiteka akagaburira ya mbwa. Muri ubwo buzima, umunsi umwe ya mbwa iba igishenzi, yari yarayiguze ngo igi ryana birangira itaryanye. Arayirukana, ayirukanye, numva mu gitondo kimwe arambwiye ngo ariko Mayibo, kuri Nyaryenge wagushyira mu ishuri. Ni gutyo yambwiye ati ko uri Nyaryenge wagushyira mu ishuri. Ndamubwiye ati nta kibazo. Abana be bigaga mu wa 4 ngo bajye kuntangiza. Tugeze mu marembo y'igipangu duhura n'umuntu ufite, kera babitaga abasazi, ariko uyu munsi n'ababana n'ubumuga bwo mu mutwe. Turahura, arambwira ati, aratubwira ngo muhagarare, turahagarara. Aratubwira ngo nimwifate neza, twifata neza. Aratubwira ngo nimuhumirize, turahumirize. Aratubwira ngo ngiye kubasengera, aradusengera. Ahera ku muhungu wari unjyanye gutangira, yigaga mu wa 4, aramutuka. Ashyiraho umukobwa wa boss, namubwira ibintu bitari byiza bitari na bibi, ampanurira ndi wa 3. Arambwira ngo uziga, ngo kandi ngo uzagera muri Hayeri, ngo ugera muri Meneri. N'uyu munsi ndacyashaka Hayeri na Meneri cyari cyo sindabimenya. Hanyuma arangije aravuga ngo ngaho mugende. Turagenda, tugeze imbere, ba bana baravuga ngo Mayibobo turamutangiza mu wa kangahe. Umuhungu ati none se ntibatubwiye kumutangiza mu wa mbere. Umukobwa aravuga ngo none se uru rusaza ko cyakuze twagitangiza mu wa mbere gute, dupfe gushyira mu wa 2, mwari mazisubiriza mu wa mbere. Nuko bafashe icyemezo bankubita mu wa 2. Hanyuma ngeze mu wa 2, ngewe nabaye Mayibobo Igoma, mba Mayibobo Gisenyi. Kuba Mayibobo Igoma hari icyo bivuze. Goma n'umwe mu mujyi ufite akavuyo kenshi. Ndibuka nigeze njya ahantu biti Himbi, ndi umwana kuvayo nza ntunzwe n'ibikanjirwa by'ibisheke. Bino bintu bakanje ngewe nkabitoragura nkabisubiramo. Hanyuma rero umuntu wabaye Igoma, kumubaza imibare mu wa 2, twe mu wa 2 yari digite, wategaga amatwi mwarimu akakubwira ngo 7 guteranyaho 5 ni kangahe. Ngahita mvuga ati biraye 7 guteranyaho 5, ubwo se si 12. Abanda bitsinze. Noneho mu wa 2 batuvuga ngo qu'est-ce digite n'ubundi ngo qu'est-ce. Ngewe ndi Mayibobo hari Gisenyi, nari nzi kuvuga ngo je très fait, doni mwa 100 francs. Inge nari nzi igifaransa cyo gusaba. Icya qu'est-ce rero cyari cyoroshye kuri nge. Qu'est-ce c'est un bic. Abanda bitsinze. Bamfatiye rero mu Cyongereza n'Ikinyarwanda. Ikinyarwanda nabonaga 0. Icyongereza nkabona 0. Ariko imibare nkayipfuka n'igifaransa nkagipfuka. Hanyuma rero mwarimu aravuga ngo agiye gusubiza inka mu wa mbere, ibintu by'ibiduru byimutse bidakwiye kwimuka. Ku murongo w'ibiduru wa mbere ni ngewe wari boss wabyo, ampamagaye ndi wa mbere. Twari 5, ari ngewe wa mbere utakwihanganirwa. Arahamagara, harimo wacu witwaga Fideli. N'ahantu nizere amateka yanjye n'uyu munsi aracyahari, ni Muramba, mu karere ka Nyamasheke, mu murenge wa Macuba, ahantu hitwa Muramba. Amateka yanjye aracyahari n'uyu munsi. Hanyuma atugejeje ku muryango agiye kudusubiza mu wa mbere, umwana umwe aravuga ngo ndabaza mwari. Umwana umwe mu basigaye mu ishuri. Mwarimu aravuga ngo urabaza iki? Aravuga ngo nubwo aba bantu bashubije mu wa mbere harimo umwana umwe uhohoteye. Nuhe mwana muhoteye? Antunga urutoki wa mwana. Aravuga ngo nubwo ari njye atunga urutoki, ngo nubwo Claude mumushubije mu wa mbere ni uzi imibare, ni nawe uzi igifaransa muri iri shuri, mwamwihanganiye ko ibindi azabimenya. Mwarimu yahise mfata ukuboko ansubiza mu wa 2, abandi bana bose abasubiza mu wa mbere. Imana yacu ni nziza. Kuva uwo munsi Imana igira umugambi ku bantu itarebye ku mateka yabo, yakoze ku bwonko bwanjye ngira ubwenge.
amen. Ngewe nagize ubwenge, ba bana bagiye kuntangiza nabasanze mu wa 4, nabafatiye mu wa 4. Ngeze mu wa 4 ngira ubwenge bwatumye n'ikigo cyikanga. Ngewe bampimbye kazehe ngo nagakuri katuritse muri segonderi kakaza kwiga muri primaire ngo kugira ngo nsuzuguza abarimu. Ngewe ndi mu wa 4, harimo wacu n'uyu munsi aracyariho, yitwa Jerive, watwigishaga icyo gihe mu wa 4, yagiye akora no mu nzego zitandukanye za leta. Nari mfite ubwenge nanjye ntazi yo bwavuye, nari umuhanga ku rwego ruteye ubwoba. Hanyuma ku buryo bazanye imibare yo mu wa 5 bibeshye bayiduha mu wa 4. Kumwe wazana questionnaire yo mu wa 5 mukibeshye mukayiha abana bo mu wa 4, abandi bagasakuza ngenda bitikura, bajya kubimenya n'ubundi bankosoye basanga ibibazo nabitsinze. Baravuga ngo akana ntabwo ari gusa, none se kabikoze gute ko iyi programme batarayigeraho. Ngewe ndi mu wa 4 bateguye ko nkuru yo mu wa 6, bankura mu wa 4 njya gukorana n'abantu mu wa 6, kandi ngize umwaku bazana igifaransa kivuga ngo celui qui n'attend pas appelle, ukuzuza celui qui ne parle pas appelle, celui qui conduit l'avion appelle. Ndabitikura nsohoka mbere. Imana yacu ni nziza, amen. Ayo makuru yantanze kugera iwacu aho natahaga kwa wa musaza wantoraguye. Baravuga ati noneho ntabwo ari umwana, ni ikintu kiraho ngaho kiza ubwenge, kiraho muzehe agakunda abana ngo bazi ubwenge. Abaravuze ati umwana mfite ni wowe, amen. Yahise ambwira ngo ejo ntabwo uzajya ku ishuri. Turazinduka saa 10 niyo tujya ahantu biti Kamembe. Twagiye n'imodoka yitwa Rwanda, ni bya bisi bya kera. Tujya Kamembe, angurira isaha ya 400 ya Kibarabaswa hano kuboko. Arangije agura n'ingufuri, amereza imfunguzo z'iyo ngufuri. Icyumba twararagamo n'abandi bana b'abahungu, arambwira ngo none uhereye none niwe kiyongozi, ni wowe uzajya ukinga kandi wowe uzajya ukingura, amen. Reka nsimbuke. Nabaye muri ubwo buzima ntazi iyo nkomoka, nabanye n'uwo muntu ariko ntazi aho nkomoka. Ndatsinda ikizamini cya leta, ndi uwa mbere ku kigo ningagaho. Banjyana ahantu biti Karengera, anjyana ku moto ya Ages. Ariko ngewe ndi mu wa 4 niho nakijijwe. Ubuhamya bugira ibintu byinshi. Ndi mu wa 4 nubwo twabanaga, yari yanguriye ikariso ndi mu wa 6. Uwo musaza yatuguriye ikariso turi mu wa 6. Ngewe ndibuka ko abana b'abakobwa bajyaga baza kurunguruka kandundu, nambaraga uruntu rw'urupera rumeze nk'urukanzu. Abana b'abakobwa bakaza kurunguruka gutya bakavuga ngo nta kintu kizavamo. Ariko dufite Yesu ujya uhindura amateka y'abantu, Imana ishimwe. Hanyuma nakijijwe ndi mu wa 4. Icyo gihe nari ndagiye ihene mu ikawa, Nyamasheke ya bikawa nyinshi, nifitiye akabibiriya ka Nouveau Testament kare kabamo isezerano rimwe gusa rishya. Sinzi ukuntu ndi kugasoma, ngwa ku murongo wo muri Matayo 11:28. Avuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura, ndumugwa neza ndoroheje mu mutima. Nari mfite ibikomere, nshaka gukurikira ko umuntu w'umugwa neza. Ngewe nabaye n'abantu benshi batarabagwa neza. Nabaye mu rugo umuntu agira ngo akancira mu maso, ariko nashatse gukurikira Yesu koko ngo ndebe ko ari umugwa neza. Uyu munsi maze imyaka irenga 22 ndi kumwe nawe, kuko nta mugwa neza umuruta. Izina rye nirihabwa icyubahiro, amen. Yesu ni umugwa neza kurusha bose. Hanyuma nkomereza gutyo. Ngewe no kubatizwa kwanjye byarangoye. Urwo rugo twarubeyemo turabana barenga 80. Mutumva mvuga urwo rugo twarubeyemo turabana barenga 80. Kuhaba kwawe byanganaga no kwihangana kwawe. Ndi umwe mu bana baharamye muri urwo rugo. Nahabaye kuva 2002 kugeza 2009 ndibwira, kuko ngewe nahavuye ndangije tronkome. Hanyuma uko umuntu akura rero niko kuzibiba ibibazo, niko nagahinda gakura. Nsinzi ikizamini cya leta, nsinze neza, abantu bose bakomye amashyi. Anshize kuri moto yitwa Ages, anjyanye muri segonderi. Ngeze muri segonderi, kera twe tujya gutangira, natangiye mu wa mbere segonderi 2007. 2007 ntabwo uniforme yari itegeko.
bari batarashyiraho ku itegeko ry'uko umuntu wese abantu bagomba kwambara imyenda imwe. Buri wese yambaraga uko iwabo bifite. Ndibuka ngewe njya kwiga bari barambwiye ko umukandara ukomeye ari insina y'imara amasenge, akavovo kayo niko twakenyezaga. Wamara gukenyeza akavovo k'insina ukaguna. Iyo nagiye kwiga segonderi ngunnye gutya. Kuguna no kugira gutya kugira ngo ikintu kenyereyeho kitagaragara. Hanyuma nari nambaye inkweto zitwa rugabire, ni inkweto zikorwa mu ipine. Njya kwiga amashuri yisumbuye nk'icyamamare nk'abandi bose, mbandagiye. Ngezeyo rero njya no muri korali. Rero mukene abameze nk'umusazi. Muri korali nari kagufi najyaga imbere. Ritime rero nkazica. Abandi bajyaha ngewe nkajyaha. Nibigenda n'ukuntu nsa umumwensi umumama arambwira ati ko ubundi uruzuye. Bagira abo bita abahomoniye. Akira ku ruhande turaganira. Abwira nyine ibibazo byanjye, arangije angurira inkweto z'2,000. Angurira n'ikariso. Nanjye mbarize kwambara ikariso gutyo. Ndi mu wa mbere. Wa mupapa yankize mu ishuri ahita yigendera. Yishyura minerivare, agura n'amakayi, arigendera. Ngiye kumara amezi 3 muri internet. Hanyuma umusatsi ugatukura. Nagiraga umusatsi usa nabi wakweruka kamera ukuntu. Umuntu akangira imbabazi akamijana ngo ngiye kwiyogoshesha. Byajana nkajya muri kantine. Kera kantine zari zikiriho mu bigo by'amashuri. Nareba indazi nkumva ndayishaka. Nareba akavoka nkumva nakaryaho. Nareba umuneke nkumva nawo nawurye. Ariko nkabona mfite 100 kandi naryo bamaye ngo ngiye kwiyogoshesha ngakora imibare. Nkagura irindazi ryaguraga 50, nkagura gice cy'icyayi agakopa bakagacamo kabiri akama 25, bakama n'umuneke. Yabwira ngo nabaye muri ubwo buzima. Abandi bana bajya gusenga muri chambre de prière bakabyina, ngewe nkandika urwandiko. Ndi mu mbere nandikiye Imana. Ndandika ngo ku Mana Data, kuri Yesu, ku Mwuka Wera. Ndifuza ko wazanyereka iyo ngomoka. Nicyo cyifuzo ngewe ubundi ndani mfite. Kubera ko ngewe iyo wanshagaho ntunsuhuze naravuga ngo burano ko atari mwene wacu, ngahita ngenda nkarira. Namara gukira ngaza nkubwira ati nyamara wanze kunsuhuza birambabaza, ndarira. Nge nari mfite ibikomere biteye ubwoba. Ndashima Imana. Muri iyo internet twabagamo bakereye ikintu bita mere na pere bibaho mu bigo by'amashuri. Ngewe nize kuvuga izina papa cyangwa mama ndi mu wa 4 segonderi. Nabonye ifoto ya mama wanjye ndangije amashuri yisumbuye. Ifoto gusa. Ifoto nibwo nayibonye. Namenye amazina ya data, amazina gusa. Maze imyaka 2 ndangije segonderi. 2014 niho nabonye amazina ya data. Ariko ndashimira Kristo ko ari umukozi w'umuhanga. Izina rye nirihabwe icyubahiro. Reka bimwe mbicemo kugira ngo nze kubona uko ngaruka hano. 2009 natandukanye na wa mugabo wantoraguye. Twatandukanye gute? Nababwiye ngo abana bose bahabaye nabe bwite. Bagiye bamucika, afite bamwe baba hano i Kigali, afite abandi bageze Nyagatare kubera ko yari umugabo uri tafu. Ndibuka ntiyarobanuraga ku butoni, twese yajya kudukubita yatondaga umurongo twese. Agatonda umurongo agakubita. Hanyuma rero ngewe nayihanganiye kubera ko nashakaga kwiga. Ariko ngeze mu mwaka wa 3 ndi mu wa 2 narwariye hano biti Kibogora. Kubera ko ngiye umusatsi wanjye wabaye irende kubera kwikorera. Uyu musatsi wari warabaye irende. Hanyuma ntangira kuruka amaraso kubera gutwara amajerekani 2 ndi mutoya. Mvuye mu bitaro rero nageze mu rugo, madamu we amamata ndi kuyanywa, araza arambwira ngo niko mayibongo ubwo kunywa amata ngo ni kiba cy'ubwatsi utuye. Nahise mfata cya ikombe cy'amata ngihereza umwana we wari uri aho, ndamubwira ngo ni ukuri nzongera kunywa amata ariko naguze yanjye nka. Biramurakaza arambwira ati uzayanywa. Nabwo ni ukuri ko Imana ntayo nzanywa. Bimera nkaho mpanganye na bosi. Kuva ubwo nagiye ku ishuri nkuko bisanzwe, nta kinsanga yabitse akajerekani k'amata. Arambwira ngo niyanywe ndanga. Arankubita. Ariko birangira nanze kuyanywa. Hanyuma nanjye ntangira gupanga rero kuhava nk'abandi bose. Nubwo yari yarananyitse mwirangamuntu he nari umwana we, yanyanditse mwirangamuntu he nk'umwana we.
ariko natangiye kuvuga ngo ni byiza ko nanjye nshaka iyo nkomoka nkahamenya, ntangira gukora imibare. Ngewe natangiye gukora imibare yo kuhava 2008, ndabyandika ndabitegura, ndi ku ishuri n'izantu biti Karengera, nsaba uruhushya ndataha, ari ibintu napanze biri ku murongo. Ngeze mu rugo ndamubwira ati rero muzehe badusabye irangamuntu. Ngewe nari narafashe nyine irangamuntu, nihimba imyaka n'amazina kubera ko badusanze ku ishuri muri segonderi niho twibaruye, batubarura twe twari muri interne. Rero buri wese yamubikiraga irangamuntu, nta muntu wabikaga irangamuntu muri urwo rugo, zose zabikoga na muzehe. Kugira ngo nzacike nagomba gucika n'irangamuntu yanjye nyitwaye. Naraje nambwiye ati ku ishuri badutumye irangamuntu kubera ko tuzashusha ngiye kujya mu wa gatatu, kandi batubwiye ko ikintu bakeneye kiri hahandi muri twa tuntu tw'umukara, niba muzirangamuntu arakantu ko hepfo k'umukara katagaragara. Ibi rero ibintu birimo nibyo bagomba kureba kugira ngo batwemerere. Abarayimaye nutayigarura nzakwereka. Abarayimaye banayibitse. Ngewe niga kuva mu wa mbere nari umuhanga mu bintu by'Imana, aho nize nakoze bagira amarushanwa n'uyu munsi biracyagira. Bagira amarushanwa ya Bibiliya, ni ngewe watsinze mu gihembwe cya mbere, ndi mu wa mbere nsinda no mu gihembwe cya kabiri, bahita bankura mu babazwa bankira mu bategura. Niga mu wa mbere segonderi. Ngeze mu wa kabiri, ndi mu wa kabiri bankuye mu bandi bana ntorerwa kuba umwe mu bayobozi bahagarariye abandi mu by'iyobokamana, banshinga no kwigisha umubatizo. Niga mu wa kabiri segonderi. Hanyuma rero ngeze mu wa gatatu nyine niho nari mpanze gucika, ndataha. Nari naragurishije Bibiliya, mbona itiki zanjyana Gisenyi. Tugeze mu rugo, muzehe atujyana gucukura imyobo y'ikawa, turayicukura. Turushye ndamubwira ngo nyamara muzehe ngo njya numva nzakomera. Ni na gutyo namubwiye. Araseka cyane arambwira nzakomera se shahu uruwo kwa Kagame. Nyina aranyega namubwira ati nukuri ko nzakomera. Akambwira ati wowe mayibobo nzi wowe mayibobo. Wowe ntabwo uzakomera. Namubwira ati nukuri ngiye nzakomera. Wakabihakana. Ugeze nambwira tuzi nibindi ndagiye. Tusugiye ngiye iwacu. Iwanyu se ni? Fata icyemezo ntyo, agira ngo ndi kumukinisha. Bwakeye namucitse koko nagiye. Nagiye Gisenyi, ngeze Gisenyi nayo maze hafi imyaka 9 nahagera. Nsanga harahindutse. Umuntu wa mbere nakubitanye nawe amaso, igitangaje ni wa mugabo wanoraguye. Nubundi yaranguraga Gisenyi. Urumva nawe yaragiye ajyayo, noneho ndi Gisenyi namucitse, ngiye kubona mbona nkubitanye nawe amaso ahantu. Cyakora ndamukwepa gutya atambuka, numva ijwi rimbwira ngo bazura mukecuru icyo uri gushaka. Ndagenda mbona umukecuru rwose ufite nk'imyaka 70 68, ndabaze mukecuru wino ngo nkubaze. Ngwi rero ndi gushaka umuntu witwa Nzitonda w'Imasisi. Muri mu Rwanda ukabaza umuntu muri mu Rwanda ngo uri gushaka Nzitonda wahe w'Imasisi, wabona ko uwo muntu afite ikibazo gikomeye. Umukecuru nawe kugira ngo amdangire Nzitonda w'Imasisi, yahise ambwira ati mwana ba nanjye ntabwo ndi wino pe, mvuye i Kigali vuba. Abaho abo none abwira amateka, arambwira tukundeba ndi inshiki. Abana banjye bose muri jenoside babiciye Nyagatare. Abarambwiye sasa. Arambwira bugeze arambwira ati ariko sha nawe urababaje uracyari gato, atereka ngufasha mfata ukuboko. Hari ku cyumweru tujya mu rugo, akagenda komanga igipangu, hari Gisenyi murabizi ni mu mujyi, harya mu mujyi. Akavuga ngo hano hari umwana ubabaje, akaba ari uhinduka speaker. Noneho twarenze rwa mbere babona tumeze nk'abasazi, tuza kugera mu rugo rw'abakatolike. Murabizi ikintu bita imiryango remezo, bari bateranye ari benshi. Mukecuru wanjye afata ijambo aravuga ngo uyu mwana ngo ari gushaka Nzitonda w'Imasisi. Muri abo bantu bari baraho tubonamo umuntu uzi Nzitonda w'Imasisi. Duhereze Imana yacu icyubahiro. Ahita ambwira ati none se ni wowe mwene ntuza mama wawe wari waragiye gushaka i Bugande bakakuzana uri agahinja, hakaba yaravuze ngo ni wowe? Avuga mama uko amuvuga ati baza yazanye utwana 3, hanyuma agaherereza ikara gahinja, bakuru be barakuze ariko ku gahinja karapfuye. Ako gahinja rero ni ngewe yavugaga, bari bazi ko napfuye kubera ko nabuze ndi mutoya. Bo babahita banyereka mushiki wanjye, banyereka na mukuru wanjye. Imana yacu yagucyubahiro. 2010 ubwo niho ngeze
niho nabonye famiye, mukuru wanjye na mushiki wanjye. Reka mbabwire, mujye mwubaha Imana nihindura amateka. Uyu munsi mushiki wanjye uwo nkurikira afite stati y'ubuhunzi n'impunzi, kubera ko ba marume bose imiryango yacu yabaye mu Kiziba. Gusa yaje gushakwa n'umunyarwanda, ariko we stati afite ni ubuhunzi. Mukuru wanjye wundi uwo mushiki wanjye akurikira ni umukongomani mwirangamuntu ye. Mama yasize, nabwiye ko twafite turi 7, 4 basigaye Uganda, 2 baje gupfa, hasigaraho 2. Muri abo 2 bari Uganda nta nubwo bazi mu Rwanda, n'Abagande. Imfura yacu ni Umugande, n'umukurikira n'Umugande. Duhura 2014 ntabwo bazi Ikigande, nta nubwo bagize umugisha wo kwiga ngo bamenye Icyongereza. Twarahuye turarebana gusa turarira. Ngewe icyamamare ndi umunyarwanda 100% w'Icyangugu. Wango turiho turi 5, ariko dufite ubwene gihugu butandukanye, kandi tuvuga ku mugabo umwe n'umugore umwe. Reka rero nse nk'usoza ubuhamya. Hari igihe twirata imiryango ngo ukumva ngo ngiwe se ngo nabiki ngo kotonto ngo kotonto ngo ayo ngo abiyo za Kigali. Waseba utishinze amaboko y'Imana, waseba. Ngewe data umbyara yagiye Maka muri 74, yacuruje amahembe y'inzovu na zahabu muri 69. Data umbyara ayo mateka arahari, ari mu bareza Mama Mbabazi wabaye minisitiri w'intebe ya Uganda. Data yashatse abagore 30, abyara abana, nakoze imibare, abakiriho ni 39 abo mfite bakiriho. Ariko ntibyambujije gutoragura mu ngarani. Iyo ugiye Kampala hariya ukavuga ngo uri mwene Haji Karusigarire, hano Kampala ukavuga ngo uri mwene Haji Karusigarire, iyo uhita ubona bakuru nawe uri wacu. Barahari. Guhera hano Kabare ukajya Mbarara ukajya hitwa Nsanga, data yakoze ikintu bita kubyara. Ariko ntibyambujije gutoragura hehe mu ngarani. Dukwiye kwiringira Imana ihindura amateka y'abantu. Amen. Uyu munsi nize primaire, abo bose badahari, ariko Imana ihari. Niga segonderi, abo bose badahari, ariko Imana ihari. Ngewe segonderi mu wa 3 natandukanye na wa mugabo wandihiriraga, mu wa 4 nishyurirwa no mu Suisse. Niyo nishyure mu wa 4, mu wa 5 no mu wa 6. Kaminuza narayize, nishyurirwa n'Abongereza, nayo narayirangije. Mbere ko Trump atorwa nagomba kujya kwiga nari nabonye Bruce yo kujya kwiga masters ya theology muri California muri Amerika. Byose byarangiye kuri 29 nibwo nagomba kugenda, n'agomba kunyakira bari bamaze kumumbwira, birangira bavuze ngo abanyamahanga ntago bagomba kugenda. Ariko n'Imana yari bifite mu mugambi wa izina ryayo nirihabwa icyubahiro, kubera ko icyo gihe nari ntaraba pastor, ariko uyu munsi ni pastor. Imana yacu ishimwe. Ndi umugabo mfite umudamu n'abana 3, ndi umupasiteri usengewe. Imana yagize neza, nta hantu itagukura, nta naho itakugeza. Uyu munsi ndi umwe mu bantu bakenerwa, ndi umwe mu batrena, nkorana na World Vision, nkorana na World Relief, nkorana na za Compassion. N'ubu mukanya mfite ikindi kiganiro ngiye gutanga mu bana bari hariya kuri ligue baturutse mu gihugu hose bo muri Compassion. Ndi umutrena mwiza mu bari muri iki gihugu. Amen. Rero ikibazo si amateka yawe, ahubwo ikibazo ni amahitamo. Haleluya. Guhitamo Kristo biduhindura abandi bantu, bikaduha ishusho nshya muri Kristo, izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro.